ザボリン社。Yeah.
umuntu warumaze imyaka mirongo itatu n'umunani arwaye yarabuze uwamushyira mu kidendezi abarwayi bakiragamo umunsi umwe Yesu aranyura aramukiza aramubwira ati nikorere uburere bwawe wigendere uyu munsi ukiza uburwayi bwawe umuntu wagenda yamamaza ku mwami Yesu ashobora byose uwo munsi nkurira mamara hose ku mwami Yesu ari umunyembabazi hari ibyo dukorera bikaturenga twabyirengagiza ngo duceceke kuvuga imirimo n'ibitangaza dukorera muri twebwe hari ababyeyi yawe abana hari na benshi yakije inzara muri rusange yaduhinduriye amateka natwe turamushimira turamutabaza tugeze mu bikomeye none natwe Yesu wacu turamutabaza Warakoze, mira tu kwiye, mira tu kwiye, mira tu kwiye.
Tubashigaje indirimbo imwe hanyuma ra trompeti nayo ikaririmba indirimbo imwe hanyuma umushumba akaza guhita soza iteraniro njyewe ntabwo ndi bwongere gukora kuri mikorofone Imana ibahereze umugisha kubw'icyizere mwatugiriye kandi Imana ibagirire neza nayo ati indirimbo imwe barajya gusoza ra trompeti yahageze ra trompeti isoza umushumba yahageze ahangaha kugira ngo adusoreze amateraniro yacu uyu munsi Imana ibahereze umugisha kandi Imana ibagirire neza Baba, si se, si vuole,
Thank you.